kwita kamarampaka ariko bakavuga ngo ntabwo ari kamarampaka ngo kubera ko nta mpaka zihari, ariko impaka zari zihari nk'uko turi bubyerekane. Mana ni kuki ni kuki rwose Mana y'u Rwanda, ni kuki rwose w'Irwanda wawe na burije ukibuka gutaha, ni kuki. Ubwo rero kuri uyu mugoroba iki kiganiro nagiye kugikora ndebye mu minsi ishize hari umuntu wanditse ati u Rwanda ni ubwami muri repubulika. Kagame rero kuko Perezida Kagame urebye ukuntu basigaye bakora hamwe na FPR inkotanyi ishyaka rye, usanga basa naho bagarura ibintu bya kera by'ubwami bumwe bwagendaga bugakandamiza abantu, kuko burya nabyo tubisubiremo, ubwami ntabwo ari bubi. Ubwami ni hari ibihugu byinshi bifite ubwami, ariko ubwami bwari mu Rwanda bwari ubwami bibi kubera ko bwajyanaga n'ubuhake, bwajyanaga no gukandamiza abantu, bwajyanaga n'ivangura. Ibyo bintu rero nibyo byagarutse mu Rwanda, nibyo Perezida Kagame n'abambari be barimo bashaka kongera kugarura mu Banyarwanda, nabyo mu kanya turabyerekana. Reka rero dutangire tuvuga impamvu u Rwanda rwavuye mu bwami bukajya muri repubulika. Ubwami bwari bumeze buti? Ubwami muzi ko nyine nk'uko abashakashatsi babivuga, ubwami bwatangiye ari abantu b'abanyige n'abasindi, nibo bari bafite ingoma nyinshi. Abami b'u Rwanda muzi ko bakurikiranye barenga 40, ariko nagira ngo mpere ku banyuma. Muzi ko twahera kuri Kigeli Rwabugiri, niwe wategetse hagana mu 1800. Abazungu ba mbere baje niwe basanze mu Rwanda. Muzi ko umuzungu wa mbere yamusanze hari ikageyo ku Gisenyi, Van Gotsen, barabonana. Hanyuma Rwabugiri akomeza gutegeka, ariko Rwabugiri ategeka akaba n'umuntu w'umugome cyane, kuko iyo nkuru ngira ngo narayibabwiye. Muribuka ko yari afite abagore bava inda imwe, bakaza kubeshya ko nyina ngo atwite, kandi iyo umwami yabaga yatangiye yafashe ingoma, nyina ntabwo yashobora kongera kubyara. Ubwo rero Rwabugiri yategetse ibisumizi bye kujya kwica nyina koko baramwica. Muzi ko icyo gihe bamwicanye n'umuhutu witwaga Seruteganya, bavuga ngo niwe wamuteye inda na Seruteganya, rero icyo gihe baramwica. Rwabugiri aza kubona ko abo bagore be bamubeshye, nabo arabicisha. Yicishije n'abandi bantu benshi, ku buryo ku ngoma ya Rwabugiri hapfuye abantu batagira uko bangana. Ubwo rero nashaka kubumvisha ubwami uko bwari bumeze. Ikintu cya mbere bwakoraga ni kwica. Nabyo turibibone nyine, twerekana ko ingoma Kagame arimo ashakira u Rwanda imeze nk'ibwami, kuko kwica nabyo biri mu ihame ry'iriya ngoma. Ubwo rero Rwabugiri murabizi ko yasimbuwe n'umuhungu we Rutarindwa, ariko Rutarindwa ntiyari afite nyina. Noneho amuha umugabekazi witwaga Kanjogera. Kanjogera rero akaba nawe afite umwana witwa Musinga. Ahangaha turazanamo ikibazo cy'amoko, nacyo turi bukibone ko kigaruka mu Rwanda. Kanjogera yari umwegakazi, noneho uwo Rutarindwa akaba umunyiginya. Ni ukuvuga rero ko Kanjogera yabaye umugabekazi kwa Rutarindwa, ariko akavuga ati uyu ni umwana w'ishyari, ntabwo ari umwana wanjye. Nibwo akoze ikintu kimeze nk'ikinamico, nibyo bavuga ngo ntibyacikiye ku rucunshu. Yafatanyije na basaza be Ruhinankiko na Kabare,
bagota ruhinankiko baramwica n'abantu be bose bamutwikira mu nzu ndetse bica n'abasirikare be bari bakomeye abitwa babisangwa abitwa abandi abo bose bagenda abitwa mugugu barabahitana bose nuko bimika Musinga rero icyo gihe arakira umwana ibyo byacikiye ku rucunshu byasize u Rwanda rucitse umugongo kuko hapfuye abantu benshi cyane ni naho urwego rw'abanyeginya n'abega ruva nabyo turi bwongere tubigarukeho turebe ko no mu gihugu ubu ngubu ibyo bintu nabyo ngo umanza byaragarutse. Birahanja mu matwi ibyumbwira n'ubupfapfa cyono hinduka uramenya ubwo utaramenya ntacyo uzamenya niba utaramenya ko umuntu ari nk'undi ko umuntu ari nk'undi kimwe nawe ubwo rero ni ukuvuga ko Musinga yategetse ari umwana ategekerwa na Kanjogera na musaza we Kabare barategeka kugeza igihe Musinga yakuriye arategeka bamuha ubutegetsi ariko ageze ku butegetsi icyo gihe abazungu bari bamaze kuba benshi mu Rwanda ndetse n'abapadiri ba mbere baraje abapadiri bera babwira abantu bati mubaye abakirisitu mugire mute muribuka ko baje bwa mbere bakagera i Nyanza bagera i Nyanza bakavuga bati turashaka gushinga kiliziya turashaka gushinga paruwasi nibwo babahaye hariya Isave rero bahabahaye kubera ko hari ahantu hakomeye hatavugirwamo hari za Nyabingi ngo zikomeye hari ikintu kimeze nk'idini rya Nyabingi rikomeye cyane noneho ngo umwami arababwira ati muzagisave yarazi nyine ko batazahashobora kandi koko ngo bagezeyo abanyesave baravuga bati bariya abazungu baje ntimuzabaha umuriro ntimuzabaha amazi ntimuzagire mute ariko abazungu ntabwo bibagiwe ko babaga bafite ibibiriti bashaka kubarwanya birananirana basanga bafite imbunda abazungu rero paruwase diocese ntuza kiliziya ya Save barayishinga ubwo ngira ngo hari mu 1900 cyangwa 1901 murumva rero icyo gihe abapadiri bari batangiye gufata mu Rwanda nyuma bashinze bashinga za Nyundo bashinga ayo madiyose ayo maparuwasi yose akomeye ubwo rero bagenda babatiza abantu Musinga wakavuga ati uzabatizwa ntazongere kungerera yabyerekanye umukobwa witwaga Musheshe Mbugu ngo abatijwe aramwandikira sinzi umuntu wamwandikiye ibaruwa ati munyandikire bayimunshyirire ariko ubu ngubu yisomye usanga amubwira ngo nta munyarwanda ugomba kuzaguha amazi ntuzagire n'uwo musangira ntuzagire kuko icyo gihe iyo babaga agiye kwiga bakamenya ko bagiye kwiga gatigisi mu bapadiri bavugaga ko wanduye aho banywaga inzoga ntabwo bashobora gusomera ku muheha wabo kereka rero Kabare ngo yageze haravuga ati ariko ibi bintu byo guhora tunena abantu bagiye kwiga gatigisi mu bagiye kwa padiri ntabwo tuzabivamo kuko abahutu bose kugira ngo bahunge ikiboko bahunge n'iyi mirimo y'uburetwa bazajya bigira kwa padiri noneho dusigare nta bantu dufite Kabare rero kubera nyine nkuko nababwiye Musinga akiri umwana Kabare niwe watangiye kujya begera ndetse nabo ngabo bajya kwa padiri aremera asangira nabo kugira ngo abiyegereze akomeze abashyire muri icyo kigare cyabo cyo kubahaka ariko ntabwo byatinze Musinga abapadiri baramwigaranzura baravuga bati we Musinga utuma abantu bacu batubatizwa uri satani nibwo rero babwiye abazungu bategekaga b'ababirigi barafatanya hari guverineri witwaga Voisin barafatanya baramwirukana bamukura i Nyanza bamujyana i Cyangugu n'abagore be 6 n'abana be bose baramwirukana bamurenza rirya shyamba rya Nyungwe baramujyana ariko ageze i Cyangugu akagira ngo kuko yumvikanaga n'Abadage akavuga ati Abadage buriya bazageraho baze bantabare akomeza gushaka gutumaho Abadage ngo bazaze kumutabara ababirigi bategekaga icyo gihe mu Rwanda barongera barabimenya Musinga baramwirukana bamwambutsa umupaka bamujyana i Moba muri Kongo niho yapfiriye nta uzi imva yahiba n'ubu ngubu nta muntu wamenya Musinga urwo yapfuye ariko ubwo urumva niba yaragezeyo
akabura abagaragu, akabura amata yo kunywa, urumva ko yagezeyo mbese agomba kuba mu byamwishe harimo n'umukeno. ubwo rero nabivuze ashaka kwerekana ibyo by'ubwami. Ubwami rero urumva bwari butangiye guhubangana. Ubwo Musinga amaze kugenda yasimbuwe n'umuhungu we Mutara Rudahigwa. Mutara Rudahigwa rero bamushyiraho nyina, umugore wa Musinga, baramusiga. Ni ukuvuga ko bari barabiteganyije, baravuga bati abagore ba Musinga bose tuzabirukana hamwe na Musinga, ariko nyina wa Mutara Rudahigwa baramusiga, bamwubakira ariko Ishyogwe. Baravuga bati ntuzajye i Nyanza kuko twabonye Kanjogera ukuntu yari yaragenje Musinga, niwe wamubuzaga ibintu byose, none wowe uzaba Ishyogwe umwami w'i Nyanza, nimujya guhura ujye utumenyesha kuko turashaka kujya tugenzura ibyo uzajya umubwira, kuko nimwe mutuma. Bari bararebye ko ba nyina aribo batumaga ategeka nabi bakurikije urugero rwa Kanjogera na Musinga. Ni ukuvuga rero ko uwo nyina wa Rwabugiri witwaga Kankazira de Gonde yagumye hariya Ishyogwe, niho bamwubakiye inzu nziza rwose. Yari, iyo urebye ku mafoto usanga ari inzu nziza nka za shato rwose zina ahangaha. Ubwo rero bakamucunga n'abapadiri b'i Kabgayi bakajya bamucunga kugira ngo barebe ko yagenda kuvugana n'umuhungu. Mutara Rudahigwa rero yarategetse, abazungu baramubwira bati ugomba gukora ibi ngibi, ubuhake ukabukuraho, iby'akarengane ukabikuraho. Arabikora ariko akagenda abikora bigura intege. Muribuka ko icyo gihe n'amashyaka yari amaze kuvuka, Parme Hutu, Aprosoma, umwami nawe ashinga irye ryitwaga Runari, haza za Raderi, haza Aredetwa ya Munyankuge yari igamije kurenganura abatwa. Ayo mashyaka yose rero uko yazaga cyane cyane Gitera ari ya Prosoma. Mbibutse ko Gitera burya yitwa Habyarimana Yosefu, nuko yitwaga Gitera ni nk'agahimbano. Yaravugaga ati ndi Gitera kidaterwa ubugabo n'urwagwa. Niyo mpamvu rero abantu bamuzi kuri Gitera, ariko ubundi yitwa burya Habyarimana Yosefu. Niwe rero wa mbere wavuze ati ubwami bugomba kuvaho, ubwami bwaradukandamije. Nubwo yakundaga yari inshuti y'abami, ariko yaravuga ati ubwami uko bumeze ubu ngubu ni bubi, bugomba kuvaho. We yashakaga ko ubwami bugengwa n'amategeko, kandi ubwami muzi ko bavuga ko umuntu yavukanye imbuto. Abiru akaba ari babivuga, nabyo turi bubigereho twerekane ko ikindi kintu kiranga ubwami ari ubwiru. Twerekane ko ubu ngubu mu ngoma ya Kagame naho harimo ubwiru, wagira ngo bavuga ko umuntu yavukanye imbuto, ndetse n'abiru nabo turagerageza kureba abaribo. Ubwo rero umwami Rudahigwa amashyaka amwotsa igitutu, amwokeje igitutu, ahindura ibintu bimwe, ariko bamubwiye bati ikibazo cy'abahutu n'abatutsi reka tukige. Mu nama aravuga ati nuzongera kukivuga nzamurimburana n'ubutaka. Aragihakana rwose, avuga ko kitariho kandi cyari kiriho. Turareba n'ubu ngubu ntibakivuga. Iyo uvuze uti njye ndi umuhutu baravuga bati vuga uvuye, wavuga uti ndi umututsi bati ibyo ngibyo wenda byo biremewe. Ariko ubu ngubu kugira ngo uvuge nko mu Rwanda uti ndi umuhutu ukere gushaka kugira ngo baguce umutwe. Ariko tongere tubisubiremo, kuba umuhutu ntacyo bitwaye, kuba umututsi ntacyo bitwaye. Icyangombwa ni ukubana mu mahoro. Ubwoko bubaho, bwariho, buzanakomeza kubaho, kandi n'ubu ngubu mu Rwanda buriho. Mwumvise ko iyo bigeze igihe cyo kuvuga ko ari itsembabwoko ryakorewe abatutsi, ntabwo bavuga ngo ni itsembabwoko ryakorewe abanyarwanda, bavuga ko ari iry'abatutsi. Ni ukuvuga rero ko bagenda bivuguruza, ugasanga mbese batafite ikintu gihamye bagenderaho, bashaka kwerekana ko nta moko ahari mu Rwanda. Nabyo rero urumva ko ni ibintu by'ubwami bagaruye, nabyo turi bwongere tubigarukeho, ibyo byo guhakana amoko yo mu Rwanda. Ubwo rero uwo mwami Rudahigwa yagize atya, arapfa mu 1959 mu kwezi kwa karindwi. Apfira i Bujumbura agiye kwivuza, ngo bamutera urushinge agwayo. Baramuzana baramuhamba, ngira ngo bamuhambye kuri 25 z'ukwezi kwa karindwi muri 1959. Bamuhamba hariya Imwima hariya i Nyanza. Bamuhambye rero, bamuhamba, bagiye kumuhamba ntabwo yari yasize avuze uzamusimbura. Noneho abazungu bari bateganyije ko hazaba abantu batatu bazategeka, hakaba umuhutu, umututsi n'umutwa. Ubwo rero mu babo bazategeka hari harimo umuhutu wo muri Parme Hutu n'umututsi wo muri Aredetwa wari uzwi cyane ni Munyankuge. Hanyuma hakabamo n'undi muntu wo muri Runari, ngira ngo bavugaga Runari kuko ryari ishyaka ry'ibwami, ariko bavugaga umuntu cyane cyane nk'umuntu witwa Bwanakweli Prosper, wasaga n'utumvikana n'umwami ku bintu bimwe. Avuga ati ibyo bintu koko bigomba guhinduka. Hari abatutsi bake bavuga ko bigomba guhinduka, harimo abo Bwanakweli Prosper, harimo Padiri Bushayija,
n'abandi bake bari bavuga bati abahutu koko turabarenganya, tugomba kubihindura, abantu bose bakangana, nta muntu usumba undi. Nabyo turi bibone. Ese muri FPR harimo abantu ubu ngubu bavuga bati turimo turimakaza akarengane, tugomba guhindura ibintu, nabyo turi bibone. Ese wabivuga ukarara mu Rwanda? Ibyo ni ibintu byose turi busesengure twerekana ko ubwami bwo mu Rwanda ari nk'ubwa kera, ntabwo ntibushaka umuntu ubuvugiramo. Rudahigwa rero bamuhambye igihe bashaka kumushyira mu mva, uwitwa Rukeba aravuga ati ntibishoboka, niwe muretse. Rukeba twibutse ko abantu bavuga ko yari umuhutu, ariko nawe wemeraga ubwami. Nabyo turi bubirebe twereke ko iyo bashaka kuvuga ibintu bikaze cyangwa binakocamye, mwabonye ko bakoresha, bafite nabo abahutu babo bariya bose b'inkoma amashyi, abo uyu mudepite w'umujene ukunda kuvuga cyane nyine niwe bavuga bati genduwe wasase, uriya bampura iki, umuntu yamugereranya na ba Rukeba kandi nawe yari umunyacyangugu koko. Ubwo rero mbese ibintu bya kera wagenda ubigereranya n'iby'ubu ngubu. Ubwo rero Rudahigwa ntibaba bakimuhambye, baragenda baterura mwene se witwaga Kigeri, baravuga bati nguyu niwe mwami. Kigeri akaba yari umuntu wari uvuye za Nyangezi, nyine nababwiye ko ise Musinga bari baramujyanye muri Kongo, we sinzi uko yashoboye kugenda azunguruka aragaruka. Baravuga bati Kigeri nguyu niwe mwami. Kigeri rero bamushyizeho, ariko ndababwira ko amashyaka icyo gihe yamutsaga igitutu, ntabwo yashoboye gutegeka igihe kirekire. Yagiye muri Kongo mu minsi mikuru yabo muri 60, agarutse bashaka kumumerera nabi, bamutangirira Bujumbura. Ageze no mu Rwanda baramuterura, bamujyana i Dar es Salaam, bati va mu Rwanda, ni wowe utuma ibintu bitagenda neza. Ariko yagiye amaze kurahira, nabwo yarahiye abazungu bamubwiye bati ngwino urahiri, wemere kuzarahira kuzategeka ukurikije amategeko, icyo bita la monarchie constitutionnelle. Kigeli rero ntabwo batumye ku kanya gake yagezeho, amashyaka yari yatangiye kumutera hejuru, ndetse n'abahutu bamwe batangiye kuvuga bati ibyo bintu by'ubwiru by'ubwami, ibyo bintu byo kudukubita ibiboko, ibyo bintu byo kuduhaka. Nawe ashyiraho abantu b'abasoresore, insoresore zikagenda zikubita abantu, zica abantu. Nabyo turi bibone nk'uko iyo Kagame ageze ahantu cyangwa afite ikibazo, mwabonye insoresore ajya gurira zigakubita abantu zikenda kubica, zikaba zitwaje ibyuma. Twarabibonye mu Bwongereza, twarabibonye hariya mu Buholandi. Na Kigeli rero yigeze kubikora, burya niho bituruka birya byose, usanga ari ibintu bagenda basubiramo. Kigeli ariko ntabwo byamuhiriye, kuko muri 59 mu kwezi kwa 11 niho za nsoresore ze zashatse gukubita Dominiko Mbonyumutwa. Umwe niwe ngira ngo hari nk'abasushefu babiri, yari umusushefu wa mbere w'umuhutu wategekaga hariya Kundiza, yari yaje gusura umukobwa we hariya wigaga mu by'Imana i Bukomero. Ngira ngo muzumve ikiganiro yaduhaye, Marie Claire Mukamugema, hari ikiganiro yaduhaye kuri radio kirahari. Yatubwiye ko Mbonyumutwa yaravuye kumusura, kuko icyo gihe ababyeyi bagiraga igihe cyo kuza gusura abana babo. Agarutse rero avuye mu misa hafi aho ngaho, insoresore z'abatutsi za Runari ziramufata, ziramukubita. Zimukubise abaturage barahurura, inkuru irakwira. Ikwiriye baravuga bati Mbonyumutwa yapfuye. Bigeze Kundiza rero, abashefu bo Kundiza bategekaga, hari witwa Gashagaza, bitwa bafundi nkeka, ariko Gashagaza niwe wategeka hafi aho ngaho. Abaturage baramutera iwe, ndetse bahica n'umuntu. Baravuga bati turabamara, niba mushaka kwicisha, niba Mbonyumutwa yapfuye namwe murapfa. Icyo gihe nanone ikiganiro kiri kuri radio hano, muribuka ko uriya mugabo witwa Louis Jaspers icyo gihe niwe wategekaga i Nyanza. Azamuka aravuga ati ngiye kureba uko byagenze. Ahageze asanga shefu Gasagaje ngo yahungiye kuri misiyoni n'ab'umuryango we. Jaspers amuha imodoka ati va ahangaha, agenda ahunga, aba bantu batakwica. Abo bantu bari bamuteye na baravuga ati musigeho. Ariko icyo gihe mu bindi bice by'igihugu bagiye bagaba ibitero. Witwa Shefu Mbanda, Shefu Mfizi bagabye ibitero, bakurikirana nka murumuna wa Gitera wari wahungiye i Burundi, baramwica. Bica n'umuntu w'umuhutu wari umucumbikiye n'umugore we n'abana be, bose barabica. Barangije bagaruka mu Rwanda. Muribuka kandi ko ibyo byakurikiye, abo bazungu bari mu Rwanda baravuze bati abantu batwitse inzu z'abatutsi bakatema n'intoki zabo bagomba guhanwa. Ariko n'abatutsi bagiye bagaba ibitero bakica abantu bagomba kubibazwa. Ibyo muribuka ko bishe Pole Secyugu, bishe Sindibona,
bishe mbese abo bavuga ngo ni abantu b'abaparmehutu cyangwa b'abaparosoma bategeka bazwi cyane icyo gihe ingabo z'abashefu n'iz'umwami bari mu ishyaka rya runari bagiye bagenda bakabica, bishe abantu benshi cyane icyo gihe, bishe abitwa bakayuku, aho bari hose baragendaga bakabica. Bashyizeho rero urukiko rwaciriye imanza abo bantu ba shefu Mbanda na shefu Mfizi n'abandi babakatiye imyaka myinshi cyane icyo gihe, ndetse imanza hari nabo bari bakatiye gufungwa burundu. Ariko noneho ubwo rero turimo turagenda, ubwami murumva ariko ko bwari bwatangiye kujegera. Kigeli rero yageze aho asohotse, ntibatuma ko agaruka, baravuga bati ni wowe utera n'amahane, ni wowe utuma mu Rwanda haba imidugararo. Kigeli rero yagumye hanze, nababwiye ko yagarutse mu Rwanda avuye i Bujumbura akaza rwihishwa. Abazungu barabimenya, baramuterura bamushyira muri kajugujugu bamujyana i Dar es Salaam. Murumva kuva i Dar es Salaam akazagera mu Rwanda noneho ntabwo byari byoroshye. Avuye i Dar es Salaam noneho yazungurutse aza i Kampala, aba i Kampala hakiri umwami Kabaka, aramwakira amushyiraho, ageze aho ajya no kuba muri Kenya igihe gito. Kigeli rero kugeza ubu ngubu aba muri Amerika, akaba akiriho ndetse akaba ashaka no kuzataha. Ariko rero reka dukomeze icyo kiganiro cyacu. Ni ukuvuga ko murumva ko Kigeli amaze guhunga bakamujyana muri ibyo bihugu bikikije u Rwanda, za Tanzania, za Kenya na Uganda, ubwami bwari bumaze gukorwa mu nkokora. Mbese niho twavuga ko ubwami bwari busa n'uburangiye, kuko icyo gihe abazungu bagize batya, Kigeli twibutse ko ubwo hari za 60. Noneho abazungu bagira batya bati reka duhindure ibintu, ubwami buvuyeho, reka dushyireho abashefu n'abasushefu, tubasimbuze abandi bantu b'abategetsi b'abarugumestre, dushyiraho abakonseye, mbese borganiza bakoresha amatora. Ni ukuvuga ko amatora ya mbere rero Kigeli bamaze gusa n'abamwigizayo, bashyizeho amatora ya mbere yabaye mu kwezi kwa gatandatu n'ukwa karindwi mu 1960. Icyo gihe rero amashyaka nababwiye ko yaramaze kuvuka. Parmehutu niyo yagize amajwi menshi, hafi 70%, ikurikirwa na Prosoma, hakurikiraho Redera yari ifite 6%, hanyuma na Runari yari ifite 1%. Ayo matora rero arangiye baravuga bati Parmehutu yatsinze. Umurumva ko ari mu kwezi kwa gatandatu, kwezi kwa karindwi. Noneho abakonseye n'ababurugumestre bari bamaze gutorwa, witwa Rwasibo Yohani Batista wari minisitiri, kuko bari barashyizeho na leta y'agateganyo, wari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu, abatumaho igitaramo bati ati muzaze turebe twige ibyerekeye by'umutekano. Ibyo bintu byerekeye by'umutekano uko babivuga mu mateka, abantu bateranye bose bavuye mu Rwanda, mu bice byose by'u Rwanda, bari bageze hafi ku 3,000. Abo bantu rero bateraniye igitaramo, bakora inama. Bakoze inama nk'uko amateka bivuga, bavuga ko Gitera wari waje nyine ahagarariye Prosoma, ndetse ngo zavuze ingoma ati Gitera n'umwami w'abahutu. Araza rero aravuga ati ubwami mbukuyeho, ariko ngewe nshobora kuba umwami w'umuhutu. Bisa naho biyobera abantu, ariko baravuga bati ubwami buvuyeho. Ubwami rero buvuyeho, barongera baravuga bati ndetse dushyizeho repubulika, na Kigeli avuyeho, ntabwo tukimushaka. Ariko icyo gihe abantu ba Runari ntabwo babyumvise batyo, baragiye. Ndibuka ko mu mateka bavuga ko witwa Michel Kayihura n'abandi bari bamuherekeje bagiye muri Loni, bakajya kubwira Loni ko mu Rwanda bakweho umwami kandi umwami bakimushaka, ndetse ko n'amatora bakoze ari amatora afifitse. Loni rero yarabumvise, ivuga ko izohereza abantu mu Rwanda kujya kureba ibyo bintu uko bimeze. Noneho bemera ko bazaza bagakora icyo bita referandumu. Referandumu ariyo nka kamarampaka, niyo referandumu ya mbere yabaye mu Rwanda. Iyo referandumu rero yabaye muri 61 mu kwezi kwa 9 ku itariki 25. Babazaga abantu batese murashaka umwami, bakavuga yego cyangwa oya. Ni nka biriya rero nyine nahoze mvuga byuko bavugaga batese murashaka ko itegeko nshinga rihinduka cyangwa ntirihinduka. Nayo rero ni kamarampaka, nubwo banze kubivuga, ni kamarampaka yabaye. Nuko nyine bavuze bati ni referendum, kugira ngo iyo kamarampaka ya kera itibutsa abaturage ibyo byigeze kubabaho, bakayihakana bivuye inyuma. Nibindi rero iyo bavuga bati kamarampaka, wenda hari wari kuvuga ati ariko kamarampaka ubundi ko iteka twagiye tuvuga ko ibyo bintu ubwami tubyanze n'ibiki, akaba ari byo byagarutse. Wenda bari kuvuga bati ntabwo tubyemeye, ariko ni hahandi iriya leta ya FPR Inkotanyi
yari izi ikizavamo. Reka rero dushyiremo akazi gakeya noneho tuze kureba isano ibyo bintu by'ubwami. Mwumvise uko bintu byarangiye, ariko reka turebe noneho muri iki gihe cya FPR Inkotanyi ibyo bintu by'ubwami ukuntu bisa n'ibigaruka. Nk'uko rero natangiye mbivuga, ubu mu Rwanda umuntu atibeshye rwose yavuga ko hari ubwami muri repubulika. Mutibite, reka turebe ubwami burya kugira ngo umwami abeho mu Rwanda rwa kera yagombaga kujyaho ari uko undi mwami apfuye. Bavugaga ko nta bami babiri mu gihugu. Ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ko noneho ubu ngubu umwami Kagame ni ukuvuga ko azavaho undi azajyaho ari uko apfuye. Ibyo kandi nibyo, kuko iyo urebye ukuntu avuga ati nemeye rwose kuba mwarambwiye kubategeka mu myaka 7 yindi izatangira ejo bundi umwaka utaha muri 2017, murumva nashyiraho imyaka 7 azaba ari 2024. Itegeko nshinga bamaze gushyiraho rimwemerera kongera kwiyamamaza imyaka 5 inshuro 2. Ubwo nuvuga ko wakongeraho imyaka 10 akabageze mu 2034, azaba afite imyaka 70. Ariko muzi n'ubundi ko yavuze ati ngiye ufite icyerekezo cya 2020. Ejo bundi rero yaravuze ati kada ibyo 2020 ntabwo ari byo, ahubwo mfite icyerekezo cy'2050. Ni ukuvuga rero ko aravuga ati imyaka 70 ishobora gusanga ingitegeka ngomba kongeraho indi. Urumva ko yongeyeho indi myaka 30. Imyaka 30 azaba ageze nko mu myaka 100. Mu myaka 100 ntashobora kuyigezaho, niyo yayigezaho yaba ari umusaza rukukuri utagishobora kwinyagambura. Ni ukuvuga rero ko byarangiye Kagame azapfira ku butegetsi nk'umwami nk'uko abami babigenzaga. Ariko mu gihe cy'ubwami burya hari ikintu kindi cyabagaho. Umwami yashobora kuvaho hagati atarangije adapfiriye ku ngoma. Icyo gihe baravugaga ngo umwami yanyoye. Byagendaga bite rero? Iyo babonaga umwami afite ikintu kimubuza gutegeka, bagiraga batya bakamufata bakamwasamura bakamusukamo amata mu kanwa kugeza igihe amunigiye akamubuza umwuka agapfa. Icyo gihe baravuga ngo umwami yanyoye. Iyo bavuga ngo umwami yanyoye rero yabaga yishwe n'amata ariko nyine yapfuye. Gupfa k'umwami rero kandi nabyo bavuga ko yatanze. Umwami rero yashobora gutanga kubera ko yanyoye. Ibyo nabyo byerekana ko Kagame ntabwo tuzavuga ko ashobora kunywa, ariko hashobora kuza abantu bavuga bati agomba kuvaho hakurikije urupfu. Urwo rupfu simbizi uzatumanywa ninde uzabishobora, sinakubeshya. Ibyo rero ni ikintu cya mbere cyerekana ko ubwami muri repubulika buhari. Ni ukuvuga ko gushaka gutegeka ugasazira ku butegetsi, ugategeka ku butegetsi ukavaho upfuye, wishwe n'ubusaza cyangwa se wishwe n'ibyo bintu byo kunywa. Ikindi cya kabiri kiranga ubwami ni uko ubwami bwagiraga ubwiru. Mu bwiru rero habagamo abiru bafite ibintu byinshi. Hari abitaga abiru b'ijambo, nibo babaga bakomeye. Abiru b'ijambo nibo babagamo babiri bazi uko ubutegetsi buzasimburana, uko umwami azasimbura undi. Byabaga rero ari ibintu by'uburiganya, kuko baravuga ngo umwami uzasimbura undi ngo yavukanye imbuto, ngo n'umwana wavukanye imbuto, ariko nta wabaga muzi. Bo baravugaga bati ubwo kanaka ari umwami buri bukurikiraho tuzakurikizaho uriya murumuna we cyangwa se se wabo, cyangwa nta wabimenyaga. Baravuga ngo wavuka cyanye imbuto, bakicira batazi uwo ari we. Ari abo babiri bonyine babizi. Ni ukuvuga rero ko na hariya mu bintu bya FPR, iyo urebye Rutaremara ejo bundi avuga n'abanyamakuru, yaravuze ati by'itegeko nshinga twatangiye kubitegura mu 2010. Urumva ko bari bamaze hafi imyaka 5 babitegura. Ni ukuvuga rero ko nk'uko byagendaga kera mu bwami muri FPR, ubu ngubu naho hari abiru b'ijambo babiri. Umwe rero tubonye ko ari Rutaremara, buriya undi nta shiti ni nka François Ngarambe, kuko ari we secrétaire général w'ishyaka, niwe mu Rwanda shyaka, niwe ukuriye ishyaka, kuko perezida ari Paul Kagame. Ubwo rero ni ukuvuga ko muri abo biru b'ishyaka abiru b'ijambo babiri nabo ngabo twavuga. Ikindi navuga nuko burya nkuko muri FPR harimo abahutu dusanga basa n'ahari udukingirizo, mu biru naho habagamo abahutu, ariko bakaba abahutu batagiraga
ijambo kuko bavuga ngo ntibajye kurinda ibyo bita ibigabiro cyangwa amavubiro rero byari ibintu by'ibihuru cyangwa se by'ibiti, igiti kinini kikaba kiri mu ishyamba ahantu kure, bakavuga bati iki giti nacyo kirimo imitsindo y'ibwami, hagomba umuntu ukirinda. Ni ukuvuga ko umuhutu yabaga hafi aho agahora akirinze aryamye hafi yacyo, kugira ngo hatagira umuntu uza akagikora cyangwa akagica cyangwa se akagitema, none agitemye ubwami urumva bwari guhungabana wenda hari. Abo rero nabo baragendaga bakavuga ngo nabiru, akarinda icyo giti, akarinda icyo gihuru kugeza igihe asaziye, bakajya bahamugemurira, akahaca ikiraro, abana be, umwana we ise yazapfa cyangwa se yabaye musaza akajya kukimusimburaho bityo, ariko nabo bakaba abiru. Ibyo rero nabyo dushatse twabigereranya n'iby'ubu ngubu, kuko burya muri FPR hari abo twita abahutu bo muri FPR, nabo basa n'abarinda ibyo biti cyangwa barinda ibyo bihuru, ariko batazi ubutegetsi iyo buba cyangwa se niyo babugira, bakabugira ari uko abo biru b'ijambo n'abandi biru bakomeye akaba aribo bagira ijambo rya nyuma ryo kugira ngo bavuge uko ubutegetsi bwabo buzagenda. Ikindi kiranga ubwami kandi kiboneka ubu ngubu mu butegetsi bwa FPR Inkotanyi ni ikintu kimeze nk'ubuhake. Ubuhake burya habagaho bita shebuja n'umugaragu. Abahutu benshi barabagaragu, bakagenda bagahakwa, wahakwa uri umuhutu bakaguha inka ukayikorera imyaka 7 8, noneho shobuja uguhatse yabona ukora neza, uri umwana mwiza, akavuga ati nguhaye inka, ugakoma amashyi ukamushimira inka, ukagenda ukayijyana iwanyu, ugasiga wenda nk'umushumba yiragiye, ukagaruka guhakwa, noneho yabyara ukazagaruka shobuja ukamuhinya uti rwose nje kugushumbusha, warakoze, none ngiye nyana yo kugushimbusha. Ariko iyo nka igakomeza, shobuja agakomeza kwishingaho ijisho, yabyara inka nyinshi ndetse akanakwiyenzaho, akavuga ati za nka zigarure ndabona utakiyoboka neza, akaza inka nizo yabyaye zose akazikukumba, atitaye ko waziragiye, atitaye ko washyize abantu ngo waziragire, ibyo byose akajyana, ndetse n'izo wakuye handi nazo akazijyana. Ibyo bintu by'inka n'ubu ngubu byaragarutse hariya muri iriya porogaramu yo mu Rwanda bitagira inka, burya n'ibyihishe, kuko yagaruye ubukene ku yindi sura, yagaruye ubukene n'ubuhake ku yindi sura. Mutibiti umuturage nyakujya, umutindi nyakujya araza bakamuha inka, bati Perezida Kagame yaguhaye inka. Umuntu nta hantu akarima afite ahinga kangana ubusa, bakavuga bati ngaho genda uhinge mu bwatsi bw'inka, ubwatsi bw'inka ukagenda ukabuhinga. Bakavuga bati nk'ugomba kuyahirira buri gitondo igihe ubwatsi butari bwera, ukayahirira saa sita, ukayahirira ku mugoroba. Icyo gihe cyose aho kugira ngo ujye kugira ngo ubone igihe cyo kwijajabira, wenda uvuga uti ngiye guca inshuro cyangwa se ndebaho nakorera udufaranga, ngure akantu ko kurya, ngure ibishyimbo, ngure ibijumba, nta mwanya ukibonye, inkira kuzirika. Nibwo buhakirero bw'inka bwagarutse, ikakuzirika kandi noneho nta kikumariye, ahubwo igatuma ukena kurushaho. Ibyo bintu bakomeza kuvuga ngo gira inka ngo ni porogaramu nziza, ngo njya numva mu byo bavuga ngo turimo turanywa ikivuguto, ariko burya ni ibyo bavuga by'amareshya mugeni, ntabwo bazi nk'ukuntu zazambije abantu. Kandi none iyo bamaze kuyigwa, ntabwo uvuga uti inka ntayo ushaka mw'abantu, ntushobora kuyigurisha, ntushobora kuyigira. Noneho nka bimwe byo mu gihe bya kera, ibaraza b'abantu ba FPR Inkotanyi bahora mu giturage, ba Roko Defense, ba Daso, baki, bakavuga bati umuturage hariya inka ya Kagame yifashe nabi, bakaza bakayikwambura, niyo yaranabyaye bakazitwara zose, n'ubundi bikaba nka bimwe bya kera byo mu buhake. Ngibyo rero gira inka icyo ihishe. Ikindi umuntu yavuga ni biriya by'abega n'abanyiginya, nabyo ni ibindi bintu bigaragara ubu ngubu mu butegetsi bwa FPR Inkotanyi. Nuko nabwiye ko byaciciye ku rucunshu igihe Kabare na mushiki we Kanjogera bicaga ba Rutarindwa bose. Burya ba Kabare na ba Kanjogera barabega, noneho Rutarindwa n'abana be n'umuryango we bahiciye abantu benshi cyane, abo bose barabanyiginya. Ibyo bintu rero kubera ko Kagame ni umwega uturuka muri abo bantu bo kwa Kanjogera na Kabare, abantu bagomba kuba abitegereza, abasesengura, bavuga ko abantu benshi ubona bahunga cyangwa abo yica batumvikana nawe bagomba kuba ari abanyiginya. Ntabwo nabitohoje neza, ariko mwe muri mu Rwanda n'abandi muri hanze muzamfashe kubisesengura. Hari nk'abavuga bati nka buriya wategekaga inteko ishinga amategeko
Sebarenzi Kabuye bati yari umunyiginya niyo mpamvu watumvikanye na Kagame. Hari abavuga ko Kayumba Nyamwasa uriya mu general wa muri Afurika y'Epfo bashatse kwica inshuro ebyiri bamuhusha, bavuga ko ari umunyiginya, ko no mu byatumye batumvikana na Kagame nabyo birimo. Bavuga byinshi, babo bakaregeye mbese hari ikibazo cy'abanyiginya n'abega muri buriya butegetsi ngo kirahari cyane, ku buryo bakeka ko n'abantu benshi bari impande ya Kagame bari mu gatsiko ke ari abantu babega bene wabo, ko abanyiginya bagenda babigizeyo. Ibyo nabyo ni ibintu nabyo bigomba ko biriho. Ikindi cyabaga mu bintu by'ubwami bwa kera kandi kikaba kiriho ubu ngubu ni ibyo kwica. Ingoma ya cyami yaricaga, uburyo umwami yari afite ububasha bwo gukiza akagira ububasha bwo kwica. Ni ukuvuga ko ibyo bintu muribuka ko Musinga abazungu baraje baravuga bati ibyo bintu byo kugira ngo ushobora kwica umuntu cyangwa ukamukiza bivuyeho, ariko ntabwo babiretse, byakomeje kugenda babikora mu bwihisho mu biki. Icyo rero nicyo ingoma ko igomba kwica ibyo bintu. Umuntu witwa Kagame, Perezida Kagame na FPR barabizi pe. Dufashe nk'umwaka ushize wonyine, muzi Rwigara rwose, muzi ko ni umuntu wafashije FPR akomeye cyane, aremera rimara yiha amafaranga yose kugira ngo bakunde batsinde. Ariko se ejo bundi mwabonye ko bamwivuza umwe, kuko ingoma itica nyine nta kibimaze. Reba Dr Gasakure yari umuntu wabaga i Burayi hariya, baravuga bati ubwo uzi kuvura ukomeye cyane, uzi kuvura ibintu by'imitima, uzi kuvura indwara nyinshi, ngwino ujye kuyivura perezida. Araza aramuvura koko ibintu byinshi, ariko arangije aramwica, sinzi ibyo bapfuye amwicisha. Hari uwitwa Kapitene Kayitare nawe muri uyu mwaka ushize bivuganye, sinzi ibyo batumvikanyeho na Perezida Kagame. Hari umuntu yavuga bareba Kaporari Gafirita bashimuse i Nairobi nawe, kandi yari umuntu urinda Kagame. Mbese urumva ingoma irica kandi ntabwo itinya kwica n'umuntu wagize icyo ayimarira. Iyo ugize icyo ayimarira ariko ntukomeze kugenda muri iyo nzira, baraguhitana. Ibyo rero bijyanye n'ubwami, wenda sinari nabivuze muri ibi byo kwica, nuko umwami yo yimaga, uwo wapfuye baravuga ngo yisasiye, bagafata abantu bose bakoranaga nawe ariko bakeka ko bazabangamira uwo mwami mushya, bakabatsemba, bakabica. Mu gitabo cy'umugabo witwa Yann Vansina yaranditse ati iyo abami basimburanaga ubwami, donc icyo bitaga royaume, igihugu cyafatwaga n'umutingito. Avuga ko abantu bose bagira ku bwoba, bakica ku buryo urumva kuvuga ngo abantu bose bakoranye n'umwami umaze gupfa, baravuga ngo agiye kubisasira. Ni ukuvuga ko bazaga bagafata abatware b'ingabo, bagafata abo yavuganaga nabo, bagafata ibyegera bye, bagafata abagaragu be, bagafata abaja, bose kugira ngo atazagira ubangamira umwami mushya, bagahita babica. Noneho umwami mushya nawe akavuga ati abantu bazambangamira mbona nanjye, baragendaga bakica na barumuna babo nka Musinga, bavuze ko yageze akica barumuna be n'abakuru be, avuga ati ejo batazantwara ubutegetsi. Ni ukuvuga rero ko ibintu byo kwica mu bwami ni ikintu cyari gifitanye isano n'ubutegetsi, maze kubereka ko no muri FPR ubu ngubu kwica nibyo. Muribuka tugenda nk'umwaka ushize mu yindi myaka, uretse abangabo mbabwiye bishe mu mwaka washize, muribuka ko bafashe uwitwa Kagwa Rwisereka, yari umuntu wo mu ishyaka ritavugaga rimwe n'ubutegetsi ya Green Party, bamuca ijosi. Muribuka ko bafashe Karegeya uriya bamwiciye muri Afurika y'Epfo, bamwicisha imigozi ngo bari bashatse abicanye bakabuhariwe. Murabona nk'ibyo nahoze vuga, Kayumba Nyamwasa bashatse kumurasa kabiri baramwica, bambendi baramuhusha. Ni benshi abantu bishe, ni benshi cyane. Ni ukuvuga rero ko ibyo bintu byo kwica bya FPR ni bya bintu by'ubwami byagarutse. Ikindi nasobanura wenda ku bantu batazi, kuko n'amagambo atangiye kwibagirana, burya umwami n'ibyegera bye iyo bajyaga gufata iyo migambi yose yo kwica abantu, bajyaga ahantu hitwa ijabiro. Ijabiro rero mu Kinyarwanda ni ahantu bakoreraga inama isa n'aho ari inama y'umutekano, bakagenda bakicara bakanywa bakakora imihigo, barangiza bakavuga ariko nibyo bagomba gukora, bakavuga bati kanaka yaragomye agomba gupfa, bati turamutanze. Kumutanga rero ni ukuvuga ko bagomba kumwica.
bakohereza abatwa bati mugende. N'uwo mwanya iyo baga bamaze kubyemeza byahitaga bikorwa, bakagenda abatwa bakagenda bakamufata bakamwica bakagarura umutwe we cyangwa kugira ngo yerekane ko yapfuye, cyangwa se bakavuga bati tuzatera igihugu tuzatera n'iki ngiki, bakavuga bati umushefu w'ingabo uzazijyana, umutware w'ingabo uzajyayo ni kanaka, azajyana ingabo zingana gutya, nimutangire. Bakagenda bati byavuzwe ijabiro, mu ijabiro twabivuze. Ibyo rero nagira ngo mbwire n'abantu batwumva ikintu yitwa ijabiro. Hari abana bitwa bajabiro, ariko ngira ngo abenshi babyita hari batazi ijabiro icyari cyo. Ijabiro rero naho hantu hakomeye bakoreraga inama, iyo bavuga ko umwami yagiye mu ijabiro, nta muntu, nta mugore wahageraga, nta mwana wahageraga, habaga umutware, abatware bakomeye abatware b'ibyegera by'umwami bafataga ibyemezo bikomeye byerekeye igihugu. Ikindi twavuga nanone gisa naho cyo iryo jabiro rero murumva no muri FPR rirahari. Iyo bajya kuvuga bati reka turebe dutekinike, biriya bita gutekinika burya nibyo mu ijabiro. Iyo bavuga bati kanaka tuzashyiraho gacaca dufunge abahutu 2,000,000 cyangwa 1, tuzaba tubagabanyije, tuzagira dutya, niturangiza gacaca tuzashyiraho ikindi, ibihano ibihano nsimbura gifungo, niturangiza abo bakora tije twicemo tunyerezemo 40,000-50,000. Ibyo bintu byose no kuvuga ko babifatira aho ngaho hitwa mu ijabiro. Ni ahantu abahagera ni bakeya, no kuvuga n'abantu bake cyane bahagera bagafata ibyo byemezo byose uko bazagenza igihugu. Ubu ngubu niba bavuga bati mureke impunzi z'abarundi tuziha imbunda zijya gutera igihugu cyazo, ibyo bita mu ijabiro. Naho ngaho naho bahafatirwa ibyo byemezo byose bikomeye. Mwabonye ko hafatiwemo ibyemezo byinshi byo gutera Kongo, hafatiwemo ibyemezo byinshi ni byinshi. Ijabiro ni ikintu nyine, ni ahantu bateranira bagafata ibyemezo bikomeye byose. Nk'uko nabiri mvuze, ikindi umuntu yavuga cyo muri FPR cyagarutse ni biriya by'urugomo, byo gukubita abantu, byo gushaka gukoresha insoresore kugira ngo zice abantu. Muribuka ko n'ubundi mbonye umutwa hajya kubaho revolution yo muri 1959. Muribuka ko mbonye umutwa Dominico wabaye perezida wa mbere w'u Rwanda, icyo gihe ari sous-chef hariya Kundiza, yaje gusura umukobwa we Claire Mukamugema wigaga hariya mu by'Imana mu Bukomero. Noneho mbere yo kujya ajya mu misa, agiye kujya mu misa avuye rero abasore bo muri Runari baramutangira, baramukubita. Bamukubise abaturage baratabara, batabaje bati inkuru irakwira igera Kundiza, bati mbonye umutwa yapfuye. Mbonye umutwa rero inkuru igeze Kundiza, abantu bo Kundiza baramanuka, hategekaga shefu witwa Gashagaza, bati shefu Gashagaza turamwica niba mbonye umutwa yapfuye. Shefu Gashagaza icyo gihe yarirutse ajya kuhungira kuri misiyoni kwa padiri. Uriya muzungu witwa Louis Jaspers nawe hari ibiganiro bye biri kuri radio Inkingi, mwazamwumva niwe wagiyeyo ajya gutabara, azana imodoka atwara Gashagaza kugira ngo Gashagaza batamwica. Ariko mbonye umutwa icyo gihe abasore bamukubita yarabacitse, ntiyagira icyaba. Ariko ibyo nshaka kuvuga nuko n'ubu ngubu mu bintu bya Kagame, nk'ibyo bintu bya kera, abo bana abo basore ba Runari bari boherejwe n'umwami bakajya kubita umuntu. Ubu ngubu naho urabibona, Kagame yagiye mu Bwongereza aje gusura izo ntore ze zibayo, abasore binahangaha mu Bubiligi n'abandi bo mu Bwongereza bafata ibyuma, babaha ibyuma, bati uravuga, akavuga ko Kagame ari umuntu w'umwicanyi, akagira ati mumutera icyuma. Abo bahungu polisi y'Abongereza muzi ko yabafashe. Muzi ko kandi polisi y'Abongereza yafashe abantu bashaka kwica Musonera bakicana n'uwitwa René Mugenzi. Nabyo polisi y'Abongereza yarabwiti mwitonde batazabica, nyabona hano hari abantu Kagame yoreje kwica abantu. Ibyo nabyo byahurana bya bindi twahoze tuvuga ko ubwami bwari bufite iyo ntego yo kwica abantu, ko bwayiraga mu ntego y'ubutegetsi. Na Kagame niko ameze, umuntu wese utavuga rumwe nawe agomba mwica. Na hano mu Bubiligi muribuka ko hari umunyamakuru umunyamerikakazi bavuze witwaga Judy Reva nawe muribuka ko inzego z'Ububiligi z'umutekano zamubwiye ziti nyabuna uritonde hano, dufite amakuru twatohoje ko
Kagame yohereje abantu bo kukwica. Ibyo bintu byo kwica rero byo gukoresha insoresore zishaka kwica abantu, muribuka ko n'ejo bundi mu Buholandi ibyo byakoze abahungu bari hafi aho bakagenda bagatangira abantu mu muhanda ngo kubera ko uvuga kuri radiyo ikaba itavuga ibitagenda neza, bakagutangira mu muhanda bakagukubita hasi bakakwambura utwawe twose, bagafata umuntu batubwuri mu myigaragambyo itemera Kagame bagakubita bakakwambura utwawe twose. Ibyo bintu nabyo ni ibintu ipfiyo ngiyo mu bwami, ni nk'ibyo ngibyo by'abakubise Dominico Mbonyumutwa. Murumva ko hari ibintu ntaho tuva ntaho tujya, turagenda dusa n'abasubira inyuma. Ikindi kintu cyabaye mu bwami ubu cyagarutse n'ibiriya bintu byo guhakana ubwoko. Abahutu n'abatutsi babayeho babana neza, umuhutu wenda akemeraga hako ariko bakavuga bati ni umuhutu, umututsi akavuga ati uyu ni umuhutu wanjye kubera ko ari umugaragu we, nta kibazo byateraga. Ariko noneho aho abahutu batangiye gushinga amashyaka, batangiye kwiga bariya ba Kayibanda, bambonye umutwa ba Gitera, abitwa ba Munyangaju, aho batangiye kwiga bariya ba Kimana Gaspard, abo bose bari barize bakavuga ati ibintu bigomba guhinduka, ntabwo umuhutu azakomeza kuba mu bucakara, tugomba gukora ku buryo umuhutu nawe yigenga, mbese nawe akaba umunyarwanda nk'abandi. Icyo gihe muzi ko hariho habaye abo ba Gitera bari bashinze amashyaka mbere na Kayibanda, nibwo bagezeho baravuga bati icyo kibazo tugomba kukiga mu nama nkuru y'igihugu. Inama nkuru y'igihugu rero bakijyanyemo ikibazo, umwami aravuga ati icyo kibazo nta gihari, nuzongera kukivuga bazamurimburane n'ubutaka. Yaravuze ngo ni urumamfu rubi, ngo bagomba kururimbura ngo rukareka ibyatsi byiza bigakura. Ni ukuvuga rero ko n'ubu ngubu muri FPR iyo uvuze uti abahutu abatutsi bakurimburana n'ubutaka rwose, umuzi ko ariko cyane cyane iyo uvuze uti ndi umuhutu ho biba ari ikindi kibazo, kubera ko itegeko bashyizeho barishyiriyeho abahutu bavuga ngo ni ingengabitekerezo ya jenoside. Iyo ngengabitekerezo ya jenoside n'abahutu bayigira bonyine, n'itegeko rero bashyiriyeho abahutu. Iryo tegeko ry'ingengabitekerezo ryashyize abantu benshi mu munyururu. Uravuga bakavuga bati ufite ingengabitekerezo, nta n'uvuga icyo ari ikindi ngengabitekerezo, upfa kuba uri umuhutu ukavuga ibintu bidashimishije uwo muturanye bavuga ngo ni umucikacumu, ahita avuga ati afite ingengabitekerezo, bagahita bakujyana mu munyururu cyangwa se bakagutsinsura. Ibyo nabyo ni ibintu urumva byavuye mu bwami, biragaruka n'ubu ngubu bakaba bakibikora. Ibindi umuntu yavuga na biriya byo gushyiraho intara, nabyo ni uzi ko kera bavuga ngo hari intara yo mu Ndorwa, hari intara yo mu Bunyambiriri, hari intara yo mu Mayagari. Ubu rero nabyo nibyo bagaruye ngo ni intara y'amajyepfo, y'amajyaruguru. Ibyo ni ibintu byose bagenda bagarura byahoze mu bintu by'ubwami. Ikindi kintu rero twavuga cy'ejo bundi ni biriya bya Kamarampaka nababwiye ko yabayeho mu kwezi kwa 9 muri 61 kuri 25 z'ukwezi kwa 9 61 yabayeho ishaka kubaza abanyarwanda, ari Loni yikoresheje ishaka kubaza abanyarwanda niba bashaka ubwami cyangwa niba batabushaka, bagomba gusubiza oya cyangwa yego. Iyo referendum niyo bise Kamarampaka. Ejo bundi rero naho mwabonye ko bavuze bati ni referendum yo kuvuga yego turashaka itegeko nshinga ko rihinduka cyangwa oya ntidushaka ko rihinduka, ariko bari barabikoze kera, barabitekinitse bakurikije muri bwa bwiru bwabo, bazi uko bizagenda. Ariko nabyo umuntu yavuga ko ari ibyo bintu bagaruye byo gushaka gukora ibintu mu mabanga, mu bintu bidasobanutse, ndetse bakavuga bati ntabwo ari Kamarampaka kugira ngo batibutsa iriya Kamarampaka ya kera. Ngibyo rero abatwumvaga mushobora kuzatwunganira, ntabwo iri gereranya twakoze wenda ntitwaritohoye cyane, namwe mushobora kubona ibindi bintu byerekana ko koko ubutegetsi busa ntacyo bupfana, mukerekana ko ubwami bw'ubu ngubu busa n'ubwami bwa kera. Hagomba kuba hari n'ibindi byinshi, twavuga n'amasambu, twavuga muzi ko mu masambu habaga ibintu by'ibikingi, umuntu wenyine agafata imisozi n'imisozi. Mwarabyumvise ibikingi bakoze muri parike y'Akagera, aho bari abajenero bagiye bagafata ahantu hangana n'imisozi nk'itanu. Muzi ibikingi Kagame afite hariya kuri Muhazi, ahantu yafashe ahantu hangana umusozi, abandi nta masambu bafite. Ibyo bintu byose byo gufata ibikingi ugashyiramo inka ukavuga ngo nahawe, ugakuramo abantu bari bahatuye, ibyo byose
ni imico mibi ya cyami ya kera yagarutse ikaba yarongeye kujya muri iyi repubulika nayo twabonye ukuntu yaje. Ngicyo rero ikiganiro nabateguriye kuri uyu munsi wa kabiri w'umwaka. Iki kiganiro nise ubwami muri repubulika. Ngira ngo nkuko nabivuze uzagira icyo yashobora kutwunganiraho nawe yatwunganira, kuko ntabwo turi kamara, duhora dutegereje ibitekerezo by'abatwumva. Ngaho rero muramuke, mwari kumwe na Musabyimana Gaspard wari uri hano muri studio za radio Inkingi hano i Bruxelles. Muramuke.